Chou, my love, yewe ye, my love. Ariko se buretse ukabukura. Kugira ngo umenye ko ari ukuri, tuba tujya kubireba, ngenda kwereka ahantu yakatiye. Murakoze, reka. Aba kwa Bisoso neza nta. Nta nubwo ndi bunakinge. Mva muze, umukobwa wawe ntabwo namwihaye, sibyo? Ariko niba ushaka ko nzaza kumugusaba, tegereza tuzabonane tuzanye inzu. Vuba ariko. Inkoni yanjye iravuna. Ese iki kintu cyane kinampamagayira? Olivier, ubu ngo mwana ngo kujya ngo kungurira ngo ugwagwa, aha we naho ujyana umukobwa wanjye ubu ngubu hano mu rugo se? Umukobwa wanjye yaba yiriwe hano atatetse. Yemwe. Uri yose? Eh, ndiyo. Yawe komera. Oya, papa. Ko ni kubona se uri gusa neza, mama? Komera. Komera da cyane, papa. Uru rugo se ubu hari ikintu kirimo ra? Urinyihorera mbwira, kuko njye mvuye gukora. Uzi ko ka gasozi, uzi ko nkamaze. Kagira inkuru. Ahubwo mu gitondo urabizi ko Olivier yampaye imigozi, urazinduka ufate amasuka tugende nyine hari ahantu tujya kuhatabira. Ariko papa, umuntu w'umusirimu nkanjye ubona izi nzazanye nazijyana muri uriya murima? Umva no mana, ababyeyi turabyara ngo iki? Inzara. Ariko jya ubanza urebe inzara z'abasirimu. Ariko papa, nawe wajya umesha agaciro. Ariko mana, none ibyo abakobwa noneho muri iyi minsi musigaye mwarihaye ibintu byo kugenda namwe cyamenya ngo ni amadereni, ni amaderedi, ni amagi, ni amagi. Oya papa, aya ni amadiredi. Ntako mana, ibyo se kera twe mu gihe cyacu ko bitabagaho wa mwana we? Do noneho inzara, do ku maguru. Ariko papa, bakuntumye. Yewe mawe, umva, abakobwa b'ikigenda bazi tubireke nyine. Njyewe nari ku ngingo no kukubwira ngo wampaye ibiryo nkira kubona mpinguye. Papa, ubu nibwo nari maze gukaraba, ubu nibwo ngiye guteka. Izi saa 7 mviriye mu murima. Urabona ibiryo urabiteka izi saa 7, none ibiryo nzabigera ryari? Biragera saa 10, none inzara iraba yanogonoye ko mana. Ihangane, ndabikora. Njye umva, ntabwo mbyumva gusa. Njye reka nza nkwereke. Ese papa, murareba icyo uri kwisakasha? We gendaga ese buretse we ko ngaya, ah kosa mama. Ufite n'amafaranga? Urabizi mfite aya mafaranga, mana yanjye. Wihute amaguru adakora hasi, ugende unde ujye kwa Budu. Kwa Budu. Amandazi abiri n'ikigage cy'100, kandi yama urebe ya mandazi manini manini manini. Nusanga nyine bayajoboye, wigire kwa Murenzi. Idenjiga, papa. Umva, bya bindi binini gutya. Ni kumwe n'ikigage cy'100. Ihute mwana wanjye, ihute. Utana ngiye gucira ku rukoma, utananyarayo n'inka. Ntabwo nindayo. Ariko ko nkuzi. Komanda ngo narabyaye. Uyu mukobwa nje nkubita uburyo kiba kigenda se mana. Sha sinzi, nabyo ndabibara mbibonye. Araza se? Ubundi usanze naringiye kanigendere kuri Rabisoso. Ariko papa, urakoze, siko uri impamvu wari usanze nkarabye ngiye. Sha turakoze, ni ukuri. Si hariya agiye araburiye. Si wa mukobwa se wo kwa wa musaza? Akatiye aha. Buriya ahantu agiye buriya ni hazima. Ni muri bya bindi by'inyuma ni uburara. Cyangwa yarananiranye. Uri ese yararushye. Kandi ubu se wasanga disi atazi n'uburyo ababizi bumeze. Se ariko aha kwa Bisoso nta handi ajya, aba yirukanira aha. Ewana, twagiye tugende uriya musaza twabimubwira abaye ariyo. Tugende ahubwo tumurabure. Chérie, chou, my love. Yewe ye my love. Kose buretse utarukura. Shu, none se ngwiki so kuzindukiye none uyu munsi bimeze bite? Nakushize nibukumbuye. None se reba nizi ni saa 2, ubu ngubu ubyukiye, nakubwiye ngo ujye uza muri weekend ntagiye mu kazi, none ubu ubyukiye aho mu gitondo bigenze. Njye nari mukumbuye, ndaje ariko banza nta muntu. Ariko se gugu ntacyo reka nguhobere, ariko se ejo nini twari kumwe. Nakushize urabizi. Papa yarantumye hano ku muhanda. Ariko umeze ntekereza mpita numva nahita aza gukora. Nisenza niruka. None se uraye munsi y'akazi. Ah, umeze ute ra muzehe? Mwiriwe. Uraho uraho. Yego. None urakubaye mu buri byagenze. Komera musore. Turaho turaho. Yego, komera. Wa mukobwa se bite byiwe? Wa mukobwa w'iwanjye hano. Dore nyine mvuye gukora, ndaje ngeze ahangaha. Ariko nyine nari mutumye nyine hariya hirya ku gasantere. Ese niyihe mpamvu noneho muje muri kumbaza umukobwa? Hari ahantu wari wamutumye. Iyi ni namutumye ku gasantere nyine, hari utuntu nyine nari mutumye nyine. Wabonye hari ahantu yakatiye ra. Hari ahantu yakatiye. Yakatiye ku musore wo bita Bisoso, kwa Bisoso. Banani. Uriya mukobwa nzamugire nde? Niho yakatiye. Uriya muhungu, uriya muhungu. Ashobora no kuba amazeyo nk'isaha cyangwa ebyiri. Niwe bari kumwe. Dore uko munsanze hano do. Nagiye njya mu nzu do. Ubu nari nasinziriye. Wahamagaye inshuro zirenga 8. Mbese muzehe uri gutekereza iki ikata hirya no hino? Mwana wanjye byandenze. Ubu narabyaye. Ubu se mwamenyera ko akiriyo? Nari mukumbuye. Ejo bundi twari kumwe, sibyo? Amasaha kuva mu gitondo weekend yose. Uyu munsi ni kuwa mbere, ejo ndi twari kumwe. Chérie, reka musure. Reka mwisurire ariko. Ngiye mu kazi. Oya. Ngiye mu kazi ariko. Urabona njyewe. Reka nkubwire, wakihanganye. Ubu kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu basi. Oya chérie, oya ntabwo nabyemera pe, reka musure. Ubu ugiye kunsiga akazi nibanyirukana. Nta kintu wagutwara. Umva. Njyewe niba narabyaye, niba narahekeje abana. Nanjye ndamufite. Ese kumbe. Ariko rero. Ese wa muhungu wawe we none hagera ku kinono? Umuhungu wanjye. Wa wundi mu. Baba. Uguzi. Ikomeje bwa burara. Uko umuzi ni kwa kundi. Ni kwa kundi rero nawe. Tangiriza muvyeyi, tangiriza. Uko mureba rero, ntimutumye ku gasantire, mutumye akagage. Ubwo nyine nari nzi ko umwana nyine agiye guhita azanye akagage kumwe n'utundi tuntu nyine runaka nyine utuntu. Kugira ngo umenye ko ari ukuri. Wowe tujye kumureba. Ngenda kwereka ahantu yakatiye. Murakoze reka. Aba kwa Bisoso neza niho turi. Nta nubwo ndi bunakinge. Nta nubwo ndi bunakinge. Tugende. N'ubundi se ndo niyo bazi urugi bakarumena. Hano iwanjye nta kintu kibamo. Aha. N'imyenda yese ntibaba. Buretse amatera imeze nk'agasambi. Hano ntiwangukira nyamara. Aha. Aha. Twamwiboneye. Aha ngaha muri ibi bikari. Yamenye ate? Wamenye twabonye ariho yinjira. Hano kwa Bisoso. Barakundana. Umva niba mutibeshye. Oya ni rwose. Ceceka kuko batatwumva. Rwose. bagiye kuhinyana. Mbona aje mu bitaro. Niyo se Barimo. Ijwi waryumvishe? Numvaga kuco. Numvaga ngo kuco kuco. Ubwo nibyo rero. Baba, turakubeshya. Ukazajya umugize umugore. None se ubwo se naha rwose babigenza gute se? Wakomanga se? Uwo mugabo se aba yarimo yagusohokana umugeri ni cyangwa ni ibyagenda? Abagabo. Yemwe, kingura twakumvisha urimo. Witinda, witinda, wambara ikariso nushaka uyizane mu ntoki. Ngwino, ngwino, nta kibazo. Si we? Papa, ni wowe? Chéri, chéri, ngwino, papa yaje hano. Ni papa, ni Kiri papa, hehe? Ngwino. Kiri hehe? Nawe. Niyo yazi. Uri he? Ngwino, ngwino. Dore ni umuhungu wararuye umukobwa wawe, ni aha ngaha. Twabikubwiraga se? Muzeyi. Nuko Yambaye n'ubusa. Nta soni. Nuko rwose. Nagutungiye agatoki. Mwarongoye, mwagize. Si ubibona? Niko warongoye? Ivuyemo aka kanya. Warongoye, wakoye tu. Wowe nagutumye he? Baza. Nagutumye he? Gusa muzeyi, wacishije make. Ariko ndaca bugufi gute? Umukobwa wawe arakuze bihagije, sibyo? Arakuze bihagije. Hari ubwo ari munsi y'imyaka se y'ubukure? Arakuze. None wampaye iki? Wampaye iki? Ahubwo banza uvuge. Wamutangiranye ku myaka 12. Njye ni ikintu kimbabaza. Reka nkubwire, ubu dukora iki? Njye ubu nakora iki se? Reka nkubwire. Yewe mukobwa. Asanze n'inzara yakwiciye ku muhanda, ni ku muryango. Ikigage cyanjye kiri. Ikigage cyanjye kiri. Ngo muzehe. Njye wumva namutumye ikigage, sibyo? Akigwe. Sibyo? Umva. Njye n'ubumara, njye reka mbanze nsobanurire uyu musore, niba ari umusore nako yabaye n'umugabo. Yinuze uyu mukobwa wanjye. Njye navuye gukora, ndangije ubwo nsanga mu rugo nta n'ikintu na kimwe yateguye. Nanjye mbwa ati: "Genda ku gasantire ugende unzanire akagage n'utundi tuntu." Kuva icyo gihe ntabwo yari yakaje. N'utundi tuntu nakorekana nabivuge n'ibidanjiga bibiri. None do araje yinjiye aha ngaha, wa muhungu. Gusa ujyana uyu munsi gusa, ubu barasanganywe. Ubu se Ntabwo ari uyu munsi gusa. Uyu mubyeyi arakubeshyera. Akabaye icwende ni koga. Arakubeshyera. Umva, nushaka urekereyo kuko Muzehe, yumva nyine. byacurangira. None se ikibazo ni inzara ufite ko atakuza? Afite inzara ikomeye cyane, ahubwo ashobora no kutugwa mu maso. Njye ikibazo mfite. Vuga ikibazo cyawe tugikemure. Njye ikibazo mfite, ntabwo umukobwa wanjye namuguha ku buntu. Kubuntu? Ni hapana, ni ku buntu. Umusore uwo wampaye nyine. None se Hari uwo naje kukwaka se njyewe? Bamaranye igihe. Gereza Uyu nzaza mugabo kumukwaka. Bisoso bamaranye Noneho igihe. umuntu. Uyu muhungu bamaranye igihe. Kandi wamwihaye. Yamwangirije ubu se ubu ngubu. Ubu se ntamuteye na sida? Ntabwo namwangirije. Arwaye sida. Ntabwo yabura kuba yaranduye uyu mugabo. Ntabwo Si umugabo ubibona? yabura sida. Ntabwo yayibura pe. Mva muze, umukobwa wawe ntabwo namwihaye, sibyo? Ariko niba ushaka ko nzaza kumugusaba, tegereza tuzabonane tuzanye inzoga. Vuba ariko. Umukobwa wawe arakuze bihagije, sibyo? Vuba. Ariko ibintu by'amagambo Mudatinda. mabi ngo sida Ikindi barasanganywe. Mva mukecuru, mva mukecuru, urebe ibikureba. Kureba, jya urirebera hasi. Muzatebuke. Mubwire ngo murasanganywe genda bizi tugende. rero, Mugende. Tugende rwose, turebe n'ukuntu wareba uko wigenza utaza. Aha kwa Bisoso niho. Wese uramureba ko byarangiye, wamwirongorera se? Ubundi tuzabona nawe kuzana inzoga. Utamwirongorera. Bye bye bye. Twigendere. Urugendo rwiza. Tugende, tugende. Ngwino rwose. Ihangane.